yagakiza yarateranye yiga ku muntu wari wacumuye habura n'umwe wakwitanga ariko Yesu aragoboka Imana yaremye umuntu utunganye imushyira mu ngobyi nziza y'Edeni ariko kubera umwanzi Satani Yamuremye Imana yaremye umuntu utunganye imushyira mu ngobyi nziza y'Edeni ariko kubera umwanzi Satani umuntu agomeye yamuremye yaje muri iyi si mbi y'abanyabyaha yigira umuntu ngo akize njye nawe yita no ku makuba yose imera guhinduka ikivume Imana yaremye umuntu utunganye imushyira mu ngobyi nziza y'Edeni ariko kubera umwanzi Satani Gomeri yamuremye Imana yaremye umuntu utunganye imushyira mu ngobyi nziza y'Edeni ariko kubera umwanzi Satani umuntu agomeri yamuremye narabowe singirimba tayasa kibukundi nawe nshuti ngwino musange dorate z'ibiganza demuwe rero uwo munsi njya mbona ubugingo wari umunyabyaha muziranenge kubera imibabaro y'uwo mukiza ubundi umuragwa mu